Ahubwo mushake Izina bouncer. ry'Imana, hano mwakitswe n'amaguru. Oya, ntabwo ku mugore wawe. Sari, nindi gukoza wawe. Oya, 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 oya. Ceinture noire, ceinture noire, ceinture noire. Iyange ni iyange, iyange ni iyange. Mbese bihindutse indi. Fasha mu bitugu. Turebere. Umva, ndagenda gushyigikira nuza jita. Turebere. Reka mutugu. Wowe hariya nawe. Dufane ikipe. Hariya gufana jita. Ujya kwigira ubusa, ujya kwigira ubusa, kubita, kubita, kubita. Umuntu uzi ko aratugura. Ibaze ko uzi ko bora acyuma ngo Imana avuganye na Jojo ko muri hehe, acyumva Jojo nibuze ibisusa byaguyemo iki. Yahise agwa mu Mbese ibere. undi yakunze jitafu abyegereje umutima indani indani. Ahita avuga ati: "Se hano i Musanze tugiye hariya nditwana." Mana. Urumva yahise aterwa agaciro, urumva ari kugenda hari umugore wa Jitafu abazanye. Tukiri aho ngaho. Arangije n'iteka. Uretse gatoya, uretse gato, uretse gato, tukiri aho ngaho, ni gute? Ariko ni amakosa Uretse mfite. gato, Jojo. Urayafite nabwo. Ubaze ikibazo kimwe, Jita, abagore babiri ntiwabashobora? Abagore babiri ntabwo nabashobora, kuko papa yashatse umugore umwe. Mama wanjye yamutese afite imyaka 8. Uzi uko papa wanjye ajya agateka na Wese kugira mama afite abagore imyaka benshi. 8. Kandi uri umukristo ukaba n'umusilamu. Jewe mu Azagira gitondo abagore mba ndi agire umukristo, n'amahabara. nimugoroba mba ndi umusilamu. Mu gitondo bakuvuga ni Yesu nashimwe kandi ahimbazwe. Umugore w'umukristo. None nimugoroba bagahita n'utubika bavuga salamu alaikum wa Umugore rahmatullahi w'umukristo wa barakatuh. n'umugore w'umusilamu. Ariko Jita wavukiye Umugore amezi angahe? w'umukristo n'umugore w'umusilamu. Ntabwo Ariko ibyo bashyize ari muri kukubaza, gobeze. umugore w'umukristo n'umugore w'umusilamu. Umugore w'umukristo n'umugore w'umusilamu. Jigo shu niko bimeze. Shanu shabu uzashaka 100. Ni ukuvuga ngo mama Urabinyemerera? Urashaka arasake nka umva saa. akumva iyo couple. Ikiburuka naza ahita Mama wanjye ayicyura. yaragiye aritereka, yari umusilamukazi ari n'umuzawa. Hanyuma daddy wabyaye papa Jitafu wari we gangster, arangije aza ari umusilamu, ariko yagiye asengeraga mu bangirikani, kandi mu bangirikani habwamo abana b'abakobwa papa, kandi papa ajyaga akunda kwangirika papa papa. Dore dusabe, dore dusabe, dore dusabe muri iyi minsi yasubiranye n'umukunzi we. Haleluya. Yakamwana. Dusabe, pfukama se usenge kugira ngo urugo rwawe rumare imyaka 5. Pfukama hasi tugusengere. Ntabwo ushaka. Pfukama wihane. Pfukama hasi urwo rugo Ntabwo urugo tugusengere. rwa Dusabe ruhari. Kuki uri Naruhari. kuruhakana? Urwanjye na jitafu ubu rurahari. Dufite amakwe. Oya. Mufite amakwe? Uretse gato, Jita. Nyine ko ari amakwe. Urugo. Amakwe cyangwa ni ubu? Uretse Dufite gato. amakwe. Ufite ubukwe, ririmba ngo ufite ubukwe. Jitafu. Dufite amakwe. Ufite ubukwe, yego. Jitafu. Motari wanjye atwaye ubwonko. Jitafu. Ntabwo utwara muri kasike yo. Jitafu yakamwana, urugo rwiwe rugiye kongera gusubirana, ahubwo sita ntabwo arwifuriza ko rwongera gusubirana, aravuze ngo nta ruhari kandi rurahari. Esther Esther, twaje tumusengera Esther afite wasubirane ishyari. na Nzovu. Esther afite ishyari ry'uko yakanana n'usa bagiye kubana yatutubikanye. Wahise nawe ukihana nkagusengera ukabura n'umugahise wawe umu ex. Uwe ma ex? Inzovu. Inzovu. Inzovu is Mr. Elephant. Asiga amwita ngo ni umuposta, hajya ngo umuposta. Besto. Ni Umuki? Best. Ya posta wawe. Usubiramo neza. Ngo ni umubesta. Asiko wabizi byunga cyane. Nakubonye natutubikanye. Cyangwa n'igikota ruvuye Buriya kuri kureba- hari. Nawe reba uri Ako umugabo. igikota yararayihomeka Oya, nawe, bari munyamakuru, kugira ngo ayage. Nabara. Kugira ngo ayage. Ndi umugabo umwe, ndi kumwe n'abagore batatu. Yewe data wari dusebe hano no aragenda akanyegeza Oya, hari ukuguru akantu kwiwe. k'agakobwa umva, Agahungu. agahungu kamwe mu bakobwa 100 kaba Yego. gashaka iki? Yego. Kaba gashaka ko bagatera sida. Yego munyerere. Yego we. Hano basekaga gute gutya? Ubundi ko bwashinze bwe ubwo bushinze bwanyu. Umva. Udukino tw'abakobwa mwajyaga mukina. Byose byari Mabega we, byadutse. mabega. Reka Oya. tubishobore twagiye n'ubutsinda. Mu dukino tw'abakobwa mwajyaga mukina. Haguruka dukine. Yego. Oya, ntabwo ari uko mabega. Uri umuhuza, uri umudahuza. N'umukobwa. Twikinire wowe, Jita, ko ntabwo nabishobora. Njye Ikiri wa batatu. Umusore wahaguruka mani. Ngaho. Ikiri wa batatu bakame. Wa batatu baho. Wa batatu. Ubaho nyine. Tuzahita abazajya. Mabega we, mabega we. Yeee, abatsinze. Yego. Ujya kubikina mu wawe. Ni njyewe, ni njyewe. Aha dusabe na na ntuzi. Oya, dukine. Eh, yakamwana ariko yagiye uno munsi. Sininya kuba papa n'umuzi. Oya, uretse. Sintinya icyuma, sintinya kubaga. Papa ni umuzungu, mama ni Suzana, abana ni ababikira, nagenda umubikira. Kisese, Nabyibagiwe ko basutama. Dukire saye saye. Saye. Dukire saye saye. No saye. Agatambaro k'umwana w'Imana karihe? Ngako karahise. Gacanye. Ako Jita, ntabwo ufite ubwoba ko bazakwita cyabakobwa cyangwa umutinganyi? Jese ndi kumwe n'umugore. Cyabakobwa cyangwa umutinganyi? Ibyo ngibyo bibaze manager wanjye. Mani. Njye natengana n'abasimu basi. Yegora. Ndagira ngo umenyeshe ko hari murambwe ngo kumara igihe Reka tumanaginge ubwonko bwa Bazamanaginga n'ubwonko bwawe ngo yegura. Mumanaginge bwa bwenge Ariko bwa kare. nanone Jita afite tuganire, ubwenge. ejo twafatiye ubwonko bwawe. Yewe ubwonko bwawe. Urabufata uragenda urabufata. Ndabukinisha, ndabukaraga, ndabukaraga. Ego. Hanyuma wo tuganire uko tusegonza mu nzozi zanjye gakorora. Ndi kumwe n'umugore. Ratambwira urukundo rwacu ruzamara iminsi ingahe, Esther? Rugereranyije igihe. Gusa abandi muramushaka iki we? Hirya Ntabwo mu rukundo Umva. Umugore wanjye nguyu. Umva Tita. Fere attention ku mugore wanjye. Attention. Ntabwo mukozeho. Yaka. Akira intebe. Uru rugo ko ruzanye. Ahubwo mushake Izina bawusa. ry'Imana hano mwakitswe n'amaguru. Oya ntabwo ku mugore wawe. Cyari nindi gukoza wa. Ninde? Oya oya oya. Oya oya. Oya oya. Ceinture noire. Ceinture noire. Ceinture noire. Iya mbere. Mwese bihindutse ni Fasha mu bitugu. Zinrebere. Umva, ndashyigikira nuza Jita. Zinrebere. Reka Mwene gufana, wowe hariya nawe. Dufane ikipe. Hariya gufana, Jita. Ujya kwigira ubusa. Ujya kwigira ubusa. Kubita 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 kubita. Mani, cyoko ibi ntabwo bibaho. Kwe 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 kwe. Kuri kaburimbo. Akomeza kuri ka kabuno ka Yaka. Akabuno ni akawe. Ngo bagira akabo. Yegura. Gutyo bakuvugira umugabo nawe. Nawe wiwingira. Akajya ubidefanda kuko n'ubundi tuba tubona uri proud. Ntukashake kwigira nkaho utari Usakunda Yaka ku buryo uramutse umututsi uri mu masengesho yagutuka yagiye kukanura. Mbwira ku buryo nanamupfira. Imana namwe ngo Uri Yesu se. Haleluya. Haleluya byegereza umutima. Byegereza umutima. Uru rukundo ni rwo rwa nyuma. Urukundo ni rwogere. Urukundo ni rwogere. Usange n'abatarugira. Abo ni badusabe. Urukundo ni rwogere. Abana bakunda gukina n'utubiswi. N'utubiswi. N'amabiswi. Inyoni si mwana yikura Jita akunda gukina Kina n'igikoma. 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 Abana bakunda Nkunda gukina n'igikoma. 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 Ntacyo ufataho. Nose kakemo. Gugu. Tuvugishije ukuri. Yaka, Numa, Jita. karitse. Iyo tuvugishije ukuri. Nk'uyu njye ngiye kubaza uno mukobwa. Nk'iyo ubonye uno washatse umugabo ufite utuntu tumeze nka gutya, ntabwo uba wumva nta muntu Nyarwanda igicuri. Ibyo umwa ibyo. ubona ibintu by'ubugabo biri. Oya gato. Bimurimo nyine. Ibyo umwangira njye nibyo gukunda. Wow, Jesus. Ubugabo ubona gafite. Gusa sawu. Umugabo wuzuye. Umugabo wuzuye. Yuzuye. izuba Jita barya uramagara. Izuba Umutwe, igihagararo, ijwi hose. Na hehe. Ahantu hose. Ahantu hose. Uri hoho. Umugabo wawe. Hose aruzuye. Ntabwo lezafa. Sinashaka kugira ngo yumve ko yaruzuye hose. Hehe nyine. Hose nyine aruzuye. Aruzuye. Ja. Niryo It's jambo. for free. Oya ndaja mubwire ngo itete umubwire neza shusho. Tete vide des enfants. Ya. Tete vide les Des enfants. Umwana muto akunda Icyo ni icyahe. Yego. Ni gitoragura. Tete vide des enfants. Ariko turi gutyo umutwe w'umuntu ushobora kujyamo Urukundo ni amapenzi we. komedi. Utu tuntu mwambaye twanditseho ngo Iyi ni Gitafu wamubonye urukundo. Yambaye Rwanda. Iyi Rwanda nari nziza. nzi ko umwe yambaye izina ry'undi. Fuka amasuka musenge. Yewe cyaba abantu nta Imana iduhaye amashuri y'igikoma. Jita, reka dupime ubwonko bwawe, njye nagusabye kuwupima. Nanjye ndahita mpima ari hasi ahantu. Yera kibazo. Iyo ngofero yawe, sibyo? Ufashe iyo ngofero yawe. Ingofero yawe reka tube ko yumira iminota 7. Nako 10. Iyo ngofero. Uba ufite ingofero 5. Nyine urumva ko ingofero imwe yumira iminota 10. Uba ufashe ingofero 5 ukazanika, zakumira iminota Ngo watekereza ariko nawe ukuntu uvuze hano ukuntu ngo ukayifata ikuma iminota igaye 10, iminota 10 yose. Ukayumisha iminota 10. Nako niba ari dusabe, niba ari Esther we, urambabaje, ubabaje abafana. Twe twaganiriye, twaserebuye, urangije uvuze ukuntu yuma ikuma koko. Nyiri ingofero. Ingofero zose zakumira iminota ingahe? Uko ingofero ushobora kuyifura, ukayivuguta, ukayishyira mu ibase. Ese ikibazo ni kubaza, ntabwo ari cyo ndi Ingofero 5. Oya. Urugero rwa hafi, mbese ndayifata, ndayivuguta, nkavuguta, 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 none nkayikongota we, nkongota turebe mukobwa. Nyine ukayikunda. Yes, aho nakora turebe, kongota mukobwa, wow, kongota tureba yaba se abakobwa. Dore mu bintu ntari nuko ntari nzi ko dusaba azi kuyikungura. Oya, nibyo mvuga. Wadusubiza nyine yumira ubwo byumira iminota. Dusaba azi Ngo yandike turebe ko yuma. Yaka dusaba azi kuyikuguta. Uretse ko ngenda n'umusirikare. Oya, yaka. Dusabe ngo azi kuyikuguta. Kapiteni ya kap. Yes. Stop. Yes, fine. Yakuyabura akaguru kakavaho. Tabi oya. Clear. Yako. Ego kapiteni yakawe. Ele kap. Na Ele. Up. Ni nk'uko atari Up. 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 Yes. Nyama. Yaka. Afande yaka. Yes. Oya, yes, fine. Samana, fine, samana. Sit down. Bari n'abasifure nk'aba rero. Wowe gukoresha riri kose. Nagukubita nkakwica. Niba bakubwiye Ngenda umufasa, afande. iburyo gatanu. Fungira ngaha. Ukora iki imbere? Ibumoso gatanu. Ukora iki imbere? Fungira ngaha. Ukora iki imbere? Cyangwa ukora icy'inyuma. Icy'inyuma. Iki kirajya hose ubwo wajye kora turebe mu Oya, yagaje ko icyo kireba turebe. Ukora. Asa mashini ga RPG. Ntabwo ni mugenzi wanyu Ntabwo mwabasifure. twibagiwe gushimira Imana. Mwa bakobwa mwe muri hano, tutarava muri mudu yo kuba turimo guseka twishima, mu mbabare tuki muri uwo mwuka mwiza, mu mpera Imana icyubahiro muyigiye kumera. Icyubahiro ni iki? Igihe gise we. Icyubahiro ni icy'Imana. Icyubahiro ni Icyubahiro ni Bavuze icyo umaze ari icy'Imana. we. Icyubahiro ni icy'Imana We ibihe byose. icyubahiro ni icy'Imana kigiye ko kari cyayo. Dore nyayimana. Icyubahiro ni icyadusare. Icyubahiro ni icy'Imana. Icyadusare. Icyubahiro ni icyadusare wa yaka. Icyubahiro ni icyadusare wa yaka. Umujama umwe yaragiye ajya ahantu, haravuga ati nuku nuku bampaye icyangombwa, ndagenda ndakivuguta uko kuvuga ngo bampaye icyangombwa, ngo kiba icyangombwa cy'ubutaka. Ngarangije iyo ubigiye umudamu abivuga, ngafata icyangombwa cyiwe akibagirwa mu ipantaro y'umugabo, yagishyizemo inumuruza, agishyira mu ibase, maze ngo arakivuguta. We aravuga ati ni gute icyangombwa cyanjye cy'ubutaka nibagiwe? Kitavu, Jita. tera icy'inyuma. Icy'inyuma wateka imbere wowe. Wowe gitera. Banza ugitere nawe. Nanjye Mukobwa. ndagitera. Ngiye kugitera. Ngo niza nongere. Turarushana. Igihe twagiye. Jojo, turarushana. Waba wishimye. Siporo ya gutya. Wowe uragira gutyo utucuruza. Twagiye esa tegitere. Gitere turebe. Se ndagishobora mwakabya. Ungweho ko sinaguca. Yewe data we. Basi manga manga esa. Reba ukuntu Manga manga kumanga manga urabizi. Njye ntabwo- Kumanga. Eh. Ndabizi. Ngaho manga manga turebe. Ikibazo kano kantu kanjye kahita kava. Oya, ntabwo Ariko kava. wambaye sitirindi, niwe sitirindi. Kandi twagiye manga manga turebe. Kanire ni iseke. Mana we, Esther we. Ibi nirimo kunyereka kamera yose irebamo. Mundebere mwa bagabo. Ni gute utatutubika? Manga manga. Kureba iki se wowe? Manga manga. Bata manga manga. Rero ntabwo nashobora kumangamanga. Rero nabishobora nuko nsanze hari ibintu natakora. Bikize wapi? Ntabwo biri kugaragara. Biri kugaragara. Yabaye. Kugaragara. Oya. Hasi. Ubwo Kandi kumangamanga dusabe rero. tuzamangamanga. Tuzamangamanga ikindi gihe twese. Dusaba ajya ngambanira n'ubundi n'ubusanzwe mu buzima. Bose nagira ngo mbere ko mfite inkorora amaranye imyaka 5 yose ni inkorora. Imyaka 5. Yanze gukira. Sikororisha. Umugore wawe yavuze ngo nta musirikare wakuvamo. Yigo. Eka nta musirikare mbonyeho, nta kintu ndi gukora. Umusirikare niwe utajya asubira inyuma, niwe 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 niwe. Muravangiwe. Popo kubita kuri ka umugore aratsaka bazaza n'amahembe kubita yego kubita. Ugiye gusengera iki kiganiro kugira ngo dusoze. Mana yari msukarema nijoro duseze Oya, banza tubisereye. Senga ureba nakusinziriye. Hari umumarayika utanga raporo aranyungura nimugoroba arambwira ngo buri muntu wese yihariye kureka kuko Yesu ngo harabura amasaha 28 akaba ageze ku isi. Yesu umwami w'abantu, umwana w'Imana we, saa 8 zuzuye mugeze. Yegereza umutima. Aha twagiye gusenga. Usengera iki kiganiro. Mana mbabariye ibyo nakoze byose ndabyatira mu izina rya Yesu. Hari ikintu utihanye kugendana prudence, byihane kugira ngo tubashe kwihana. Hambirwa jyane na perezida. Ndimo ndayireba mu mufuka wawe, ndimo ndayireba. Mufuka ngira. Kankoreho ndebe. Nta mufuka. Zana nkoreho. Zana nkore ndi hano. Zana. Aha. Okay, ngaho sengera dusabe. Dusabe mbere yuko musengera umugabo we nabaza ahangaha bemere ko ubukwe bwabo tugomba kuzabujyamo geragejo. Yaka. Yakamwana. Yakamwana. Yoko. Ngwino nkubwire Kubita hano. kuri ka. Ngwino umugore wawe akubwire ikintu. Umugore wanjye nakubwire akantu. Umva indirimbo yaka. Yaka. Kubita kuri ka. Buretse. Hamagara umugabo wawe biri romantique ariko. Umubwira ati kubita Kubita kuri ka. Yaka ngwino. Agiye ngo kuguhamagara ngo bagiye kuguhamagara biri romantique. Romantike yego. Yaka. Wanawereye. Mufashe ariko. Yaka. Kubita kuri ka. Yego, zimya kamera, zimya, zimya, Yaka, zimya. Yaka utaragenda. Umva se. Umugore wawe sibyo? Jitafu ngo arashaka gusengera urugo Njyewe rwawe. rero nta kintu twari gitafu nasenge, niba yumva ko ntazi gukubita kuri ka uyu nagakubita niwe uzi gukubita. Jesus. Uri kuri kaburimbo. Oya ngo arashaka ko asengera urugo rwanyu. Oya, ni abasenge. Reka dusenge. Oya mgiye kubaza Ese kwatsa ni imodoka ugiye kwatsa. Ejo bundi ari umumotari watwaye ubwonko bwanjye. Motari wanjye yatwaye ubwonko we butware, motari we butware, ubwonko we butware, ubwonko we butware, ubwonko. Dusenge, dusenge, Mana dusenge. nziza, Mana y'isukari, Mana y'ijuru. Ndagushimiye ko waremye umukobwa bita Esther urayiteretse umuha inzobe. Amina. Ariko iyo murebye ngirira ni wa Mana. Hanyuma urera ndako ureba urema dusabe umurebye umurema mu buryo buri romantike urangije umuza n'uwo bita kubita ndako yaka arangije urema uwo bita Jojo umuhuza n'uwo bita Jitafu ariko wa Mana wowe mbega gututubikana mbega uruturuturi Imana irambwiye ati Imana mwese bakora igisuzuguro. Amen. Imana irambwiye wagiye kugufungura cano Amen. uzahita Esther romantike. Haleluya. Hanyuma ujya gufungura cano uzahita kuri ka. Ariko muri shizo bw'abakobwa. Mana we. Mana we. Ni Jojo na Jojo wa Tafu na Jojo wa Jitafu. Imana irambwiye cano yacu bayimonetize. Reka tubashimire mwebwe mwakoze subscribe kuri mudasobwa show banyita Speed Drone umuhungu wa diaspora. Twari turi kumwe na Jitafu. Zimya kamera.